tugiye kurebera hamwe inkomoko y'insigamigani yigize inshinzi. Uyu mugani bawuca iyo bashaka gucubya ubukaka bw'umugore cyangwa umukobwa wese wanga gutimaza igitsina gore. Nibwo bagira bati kisha make dore ko ugize inshinzi. Wakomotse ku nshinzi za Gishegabo Gasharankwanzi wikabuwe na Gashyende ka Magirirane y'Ubusasamana bwa Ngendo. Ati byagenze bite rero? Kera Imana yiberaga mu Busasamana bwa Ngendo ya Gisenyi bukerima abantu ibakwiza isi yose, ariko bamwe bagira bakire abandi bagira bakene. Abakire bahaka bakene, mu bakene akabamo umugabo witwaga Magirirane. Nuko Magirirane rimwe ngo azindukana n'umuhungu we Gashyende bajya guca umubaya wo gukeneka mu munyu. Nuko baragenda no mu kibaya cya Busasamana aho Imana yiberaga, baca umubaya maze kuwugwiza barahambira barikorera. Nuko hakaba haramutseho igihu bagenda batarora imbere n'inyuma. Bagize batya babona igihu kireyutse Magirirane akebutse hirya abona umwezi urimo ikintu cy'umweru. Nuko arikanga abwira Gashyende ati dore kiriya kintu sha. Gashyende agikebutse uyu ni Gashyende agikebutse aravuga ati ubanza ari ya mana bajya bavuga yibera hano. Nuko Imana iramuhamagara iti Gashyende we. Gashyende ati karame nyagasani. Iti si ubanza ari ya mana ahubwo ni Imana nk'uko nyine ubibwiye Yesu. Magirirane yumvise ko ari Imana abwira umuhungu ati ngiye kurwana nayo kahave. Gashyende ati sigaho wirwana n'Imana. Magirirane aranga arahubuka ayikubita ikibanda ati ubona ngo urakiza abandi naho jye ukangira umutindi. Agiye kuyongeza ikindi irashwekura umuhungu we aramufata sigaho rwose ikubita Imana niyo yirirwa ahandi igataha iwacu i Rwanda. Nuko Magirirane arangara aramwiburungushura ayoma mu nyuma avuze induru ngo rubanda rw'abakene mvumbo y'Imana ni mu ntabare tuyibaze icyo yaduhoye. Hirya no hino induru zirakorerana abantu barahurura hari abakene ari abakira abakene bati iyo nyakunyagwa yatwambitse ubusa itwima amatungo nk'abandi. Abakire nabo bati yatwiciye amatungo itumarira n'abana. Nuko Gashyende abiruka inyuma akomera ati rubanda rwose nimusigeho mwikanga Imana. Nuko abagore bibambe barikorera bamagana abagabo ngo boye gukubaganira Imana. Ay'ubusa abagabo baranga bayirukaho ye ariko ibereka igihandure. Bagaruka bakubita agatoki ku kandi bati amaherezo tuzabonana. Urumva? Nuko bati amaherezo tuzabonana. Nayo irabahindukirana iti nzabatsembaho ndokore Gashyende wanyubashye n'abagore babuje abagabo kuntuka. Abo bonyine basa nibo nzarokora. Ihera ko Imana nyine ibahuramo ubushita bwa Gihome burabarimbura. Koko rero hasigara Gashyende n'abagore n'abakobwa babo gusa. Gashyende abonye ko ariwe usigaye wenyine yikunga mu rubuga rw'abagore basakabaka batuka abagabo babo ngo nibo batumye n'abana babo b'abahungu bapfa, ahera ko acika ajya mu ishyamba ahaca indiri yigumirayo. Nuko abagore nabo babonye ko basigaye ari impehe batira ishyano tugushije ni iriki? Baraterana bajya inama bati ubu ngubu tuzabaho dute tutagira umwami? Bajya inama yo kwimika umwami. Bajya ahahoze ari ibwami bahararuza ingoma zahoze ari iz'ingabe n'iz'imivugo bazijyana i Busasamana. Bagezeyo bitoranyamo umugore
bituranyijemo umugore batambukije ubwiza n'amatwara witwaga Gashirankwanzi. Nuko baramwimika. Iryo umwami bamwita Gishegabo. Ngayo nguko. Nuko Gishegabo amaze kwima atora abagore b'ingare. Atora abagore b'ingare, abatoraho intore ze, abita inshinzi ziba ingabo z'igihugu cye n'abagore. Umugaba wazo akitwa Nyiragashibura. Inshinzi ntizimaze gutorwa, zadukana urugomo rukabije, zahuka mu bagore n'abakobwa zirabavuruga, zirabadiha karahava. Gishegabo si ukubatanga, ararasararasa izora. Gashyenda aho yibereye mu ishyamba akajya yumva abagore bahita baganya ngo Gishegabo n'inshinzi ze baciye ibintu mu gihugu. Bukeye haza guca umugore ari wenyine agenda yivugisha aganya ati ese bakobwa bakowe nka gipfakare Gishegabo n'inshinzi ze bazarokokwa n'uwamana ki. Gashyenda aho yibereye nuko aribaza ati ubwo uriya mugore ari wenyine uwamwegera nkamubaza ibyo avuga nabimenya imvaho kandi nkarushaho kumenya uko ibintu bimeze hirya no hino. Nuko ava mu ndiri ye aza yomboka taritari aramutungura ati mbese uri aho wa mugore we? Umugore arikanga akebutse asanga ni umugabo umusuhuje aramwikiriza ati uri aho nyakugira Imana? Nawe ati arongera ati ese ko abagabo bashize mu gihugu wowe warokotse ute? Gashyenda ati narokowe n'Imana itamanuzwa. Nuko umugore ati ese uba hehe ubundi? Ati nibera hano muri iri shyamba narabahunze kubera induru zanyu ngo twebwe abagabo twabamariye abana b'abahungu. Umugore ati mbega twebwe hari aho turi ingoma y'abagore ntitugeze ku buce? Gashyenda ati ese iyo ngoma y'umugore ni ingoma nyabake? Nyamugore arakunda aramutekereza ati twabonye tubaye impehe twimikira umwami, twimika umugore witwa Gashirankwanzi, iby'ubwami tumwita Gishegabo. Nuko tumaze kumwimika nawe atora abagore b'ingare abita inshinzi none ariko zaturembeje. Yungamo ati harya wowe ngo wibera he? Gashyenda ati sinakubwiye ko nibera muri iri shyamba? Umugore ati ngusabye rwose kunjyanamo tukiriranwa tuganira tugashirana urukumbuzi bwagoroba ngataha. Gashyenda nawe ati izo mana nazikuraho imboga zizanye. Nuko ntiyarushya atindiganya dore ko ngo nta usendeganya umusanga. Amuhonogerana muri iryo shyamba ahaciye ikiganda bagandagaza muri iyo ndiri bariranwa bimara agahinda. Bigeze nimugoroba nyamukobwa abwira Gashyenda ati mperekeza tujyane iwanjye tujye kwibanira uve muri iri shyamba. Nyamugabo ati oya abandi bagore batazakunyiciraho. Umugore ati humura nzaguhisha ntibazakubona. Gashyenda yanga kumutetereza aremera barajyana ariko agenda agononwa. Nuko barahaguruka bagera mu rugo ntawe baciriye. Gashyenda aruhagirwa sinakubwira arasigwa aranywa ararya arayama rwose arabyibuha. Umugore ati ngaha nashira agahinda. Gashyenda abaho izuba akajya ryotera mu gikari ubundi akibera mu nzu. Umugore akamuhezura akamuha ibyo akeneye byose akamuha inzoga akamuha amata. Gashyenda nawe agakunda agakora umurimo wa nyir'urugo. Nuko haciyemo iminsi nyamugore asama inda.
hashize amezi abiri arakenyemuka. Undi mugore buzuraga yamwitegeza akabona asa n'utwite, akibaza ati nyirakana kuyu iyi nda yaba yaratwitishijwe nandi ko nta mugabo ukiba muri iki gihugu. Nuko biramujije ariko bikomeza kumwanga mu nda. Bukeye aramwihererana ati umva rero rwose ngiye kugusaba ikintu kandi ntukinyime ukime. Mbabarira ntumije uko waje gutwita iyo nda mbona ufite, wayikuye he? Yaje undaho yakamusubije araseka. Nuko mugenzi we aranga aramuhatiriza ati cyo mbwira rwose. Bigeze akubushuti karanga karamugonda aremera amumenera ibanga ati nyagucwa rwose ntacyo naguhisha, mfite umugabo nitoreye mu ishyamba ndetse ngwino njye kumukwereka, yitwa Gashyende ariko uzaryumeho. Nuko bajyana mu rugo, bahageze ati jya mu nzu umusuhuze uti uraho Gashyende. Gashyende yumva ijwi atari irya bene urugo araryama ariyorosa aranuma. Nuko wa mugore arongera ati arakutiriza ati uraho Gashyende unyihorere urimo. Undi noneho ati uraho nawe. Umugore arasatira uburiri yicara ku rwuriro aramubaza ati niwe Gashyende? Undi ati ni njye. Umugore ati nubwo uri Gashyende ariko izina si ryo muntu. Gashyende ati byabaye muntu? Umugore ati wabaye Gashyende ntiwashyenze. Gashyende ati ibyo nabyo. Aramukurura aramwiyegereza aramushyendada aramunezeza. Birangiye nyamugore asohokana ibineza neza abwira mugenzi we ati niko nyagutwa uramfungurira wowe kabura icyago. Undi ati ujye umara iminsi unyaruke uze ngufungurire ubundi twibereho. Umugore ataha anezerewe akajya amara iminsi agasubiraho Gashyende akamushyenda. Nuko bidatinze nawe arasama, inda y'uwa mbere iba imaze kuba nkuru. Inkuru irakorerana igera mu bandi bagore igera n'ibwamikazi iti nyirakanaka na nyirakanaka bafite inda z'imvutsi. Gishega abo ngo abyumve arashega atumiza abo bagore bombi ati nimumbwire wabateye inda. Nuko bati ntitumuzi twabonye dutwite gusa. Bati mbese ariko ko mutubaza ubusa hari umugabo muzi wahonotse mu gihugu? Nta mugabo n'ishyano twabonye ritugwirira gusa. Gishega bati noneho ubwo bumva ko ari ishyano ryabagwiririye nimubabohe. Nuko inshinzi zibaterera ku ngoyida. Umurigo sinakubwira. Ingoyi imaze kubarembya bati nimutworohereze tubabwire. Nuko boroshya ingoyi. Abagore bati dufite umugabo witwa Gashyende. Gishega barisamira hejuru abwira inshinzi ati nimuhurure muhutere munzanire ako Gashyende. Nuko umugaba waza ari we Nyiragashibura azirangaza imbere no kwa Gashyende. Bageze arazibwira ati nimugume hanze ndamwikuriramo. Mugumye aha hanze ndamwikuriramo. Nuko yihina mu nzu amusanga ku buriri amwirohaho araryama. Gashyende ntiyirirwa abaza aramushyendagura. Nuko Nyiragashibura amaze kunyurwa asohokana ibineza neza abwira inshinzi ati burije nimucumbike tuzamujyana ejo. Inshinzi ziracumbika. Nyiragashibura yiraranira na Gashyende bararikesha. Nuko bukeye baramushorera no kwa Gishegabo amukubise amaso asuma amusanganira amusingira ukuboko amujyana ku gisasiro cye bibera iyo ngiyo. Ba bagore barasezerwa barataha. Umugabo wabo asigaranwa n'umwamikazi wabo. Nuko
ubwo inkuru ikwira mu gihugu ngo ibwami habonetse umugabo abagore babyumvise barashika bageze ku karubanda barasaka bakabati nimutwere ku mugabo wabonetse ishegabo yigira inshege ashegera kumwiharira arasohoka ajya kubamagana ati bagore ntimwishuke umugabo wabonetse ino n'uw'umwami ntabwo ari uwanyu kandi siwubonetse wese abagore induru barayidehera bati turamushaka byanze bikunze nimuduhe natwe adufungurire nuko bumaze kubura gica gishega bategeka inshinza ati abaguma gutera isahinda mu bahinde nibanga mu babohe ushyize akarimi bakamufata bakamuboha ariko abasigaye ntibabikangwe ntibakanzwe n'urusaku bakarusha isande bati nimutwereke bishye binoge byanga bikunze sibwo gishega wabonye ko ibintu bigiye gucika asohokana agashyende amushyira ku karubanda arangurira ijwi ati bagore dore umugabo wabonetse mu gihugu nguyu nimumurebe ariko suwenze wese abagore baza nk'iyagatera baramuhobera baramusomagura baramuterura baramwerereza bati kaze neza uje mubawe mu mugabo muzima gishega babibonye atyo biramurakaza arabisha ategeka inshinzi kumubambura ku mbaraga nuko ziramubambura zirabirukana zirabatatanya zirabahashya barataha bataha ariko badatashye badashizwe bati natwe ibwami bagomba kudufungurira gishega bamaze guca iteka yisubiranira na gashyende mu nzu bicara ku rwuririro rw'igisasiro cye atega inshinzi kurarira ngo hato abagore batavaho bagangura urugo bakamusahura nuko burira abararira ingoma nazo zirabikira umwami kazi yiryamanira na gashyende ku mudendezo cye nabwo biriranwa iyo ngiyo abagore nabo uko bagiye batagiye bazindukira aho ngaho barasaka bakabati natwe nimureke gashyenda dufungurire bigeze aho akaryana mu mpuzu no mu ihururu karanga inshinzi nazo zirarikora ziti gishega baraducura umugabo akaducura ibyiza ariko twabizanye nuko zijya inama yo kumwica ngo zibone ubusaranganya gashyende nuko zimaze kuyinoza ziroha ku gisasiro zifata gishegabo ziramwica kuko yigize inshege agashegera kwihera gashyende zimaze kumwivugana umutware wazo nyiragashibura abanza kuryamana na gashyende ariko we ntiyamwiharira akajya abwira umukobwa umwe mu nshinzi bakaryamana akamushyenda babana batyo bigeze aho inshinzi zijya inama yo kumwimika ziti nta mwami w'umugore kandi harabonetse umugabo ingoma zishyira ku nama zihamagara abagore bose akarubanda karasendera bimika gashyende ubwo iry'ibwami bamwita magirirane nawe rero nyiragashibura arakomeza mu mugaba w'inshinzi kandi ari nawe mwamikazi mukamagirirane gashyende gusa we arya ari menge ntiyamwiharira nkagishegabo akabareka bakamusanga akabacubiza akaryana mu ihururu nuko biba bityo iminsi irahita indi irataha gashyende ashyenda abagore n'abakobwa bari mu kigero cyabyo bigira bityo abantu bongera kororoka babyara ibitsina byombi abakobwa bose barakunda babona abagabo abahungu bagira abagore babo n'umwami magirirane aho n'ingabo nyangabo kuvuga ibintu biba magirirane umugore akagirwa n'umugabo umugabo akanezwa n'umugore umwami akizihirwa n'ingabo sijye wahera hahera ingoma ngore yagishegabo n'inshinzi ze
Ngaho rero hakomotse kwita abagore b'ingare inshinzi, naho abishege bakabita ibishegamo, bakabivugira ku mukobwa cyangwa umugore bashaka gucubya, washakaga kwigira kara akajyayo. Ikiganiro ni mazi magari mukigezwaho nanjye Moise Patrick. Bibutse ko ushobora gusangiza inshuti zawe iki kiganiro no gukora subscribe ukanda no kunzogera.